Mwese mwese, umuntu gupfa icyanga. Turi gupfa igiceri. Igice Bari kuvuga kiri ngo buri wese ari kuvuga ngo nike kandi igiceri ari icyanjye. Kiri hehe? Dore ngiki. Iki nicyo muri gupfa? Iki ngiki nicyo muri gupfa? Abantu b'abagabo bangana gutya, reka mbereke sha. None se ese igiceri cyacu kukijugunya? Nagitaye, noneho mutuze. Ariko kutujugunya. Ndakijugunya, ndakijugunya. Why are you running? God have mercy upon Sha us. Mwumva muri abagome pe. Biriya rero ni ukuvuga ngo buriya Mitsi ni umwana wivumbura, ni umwana ariko kubera icyo akunda abagore cyane. Ikintu kijyanye n'abagore harebaho, ntabwo nakubeshyera. Ni ukuvuga ngo kuwa mbere umugore, kuwa kabiri umugore, kuwa gatatu umugore, kuwa gatanu ngo niyo gahunda yo gutikuramo umwana. Njyewe rero iyo umuntu ambwiye iby'abagore mba numva njyewe ahubwo intama yarankandagiye. Uri kumva n'ubundi Baritazari yageze mu Rwanda. Senegali rero nawe buriya no kuvuga ngo buriya dusa n'abapfushije duhagarike. Ariko bavugira, reka nkubwize ukuri, ubu uretse kubeshya, ubundi gukunda abagore birimo iyihe nyungu? Kugira ngo ukunde abagore barenze bangahe? Umugore umwe, babiri, batatu, bane, batanu. Ese urinze gukunda umugore umwe, umugore wawe ari umwe ukamukunda, icyo abandi bafite umugore wawe adafite cyaba ari nk'igiki? Ibyo ntabwo babyumva. Iyo amaze guhaga umugore we, ubwo nyine bafite ukuntu bamuhagamo, wenda njyewe simbizi, aramuhaga agahita ajya gushaka abandi. Iyo amuhaze se aba yamuriye, ko ari cyo kintu mba nibaza? Yaba yamuriye nyine bya kizungu. Aramujya akamushyira mu nda, ikagenda ikabyimba nyine, akamera nka cya gikeri nyine cya nyamabunda. Niwe uba ubizi. Niwe uba ubizi rwose. Ubwo nyine aba yamuhaze. Njyewe ubwo guhaga ndumva ntazi ukuntu bimeze. Njyewe iyo umuntu yahaze aba yariye ibiryo byinshi, inda nyine ikagenda ikabyimba ku buryo iza ebana ikagera mene aha ngaha, ikamera nk'uko bavuga ngo inda yabaye nyarwege. Iyo yabaye nyarwege ubwo aba yahaze, sibyo? Sibyo rata? Sibyo bavugirije biriya? Rero njye niyo mpamvu nibyo mba nibaza. Sasa rero urumva iyo bari kuvuga ngo akunda abagore, ni mu ijipo. Mu ijipo nyine. Mercy upon us. Mu ijipo. Kora agatangaza ntabwo narigaze. Niyo mpamvu nkubwira bavugiri, gerati namubaza arankandagiye. Mbese nzazira iki pe? Ijipo se bimwe mu ijipo mo imbere. Ngaho turahurire tubusa. Turahure duhe iyo nkuru bavugiri, ngaho nawe byumve. Ngaho se Medibure, ngaho se tubwire ukuntu iyo nama iba imeze. Urumva iyo bavuze ngo ku ijipo, ni umugabo nyine uba wiruka ku majipo y'abagore y'abakobwa. Ijipo nyajipo se, cyangwa ahubwo ko hari nabo njya numva bavuga ngo ye baba we, ngo nyashi nyanyashi nyashi ni tayi ni sise nyashi nyine. Ubwo ni bya bibuno by'abadamu binini bidedera. Cyane Ziba ari rwose. izo nyashi. Nizo nyashi. Ni rero ahubwo rero nanjye nkunganire, ntabwo ari amajipo, baba bakurikiranye amabuno manini Noneho y'abagore. urumva Mitsi yabaye nka Baritazari, akurikira nyashi. Amabuno y'abagore. Amabuno y'abagore. Yego rata, nyashi sha. Mitsi rero buriya azicuza gute najya mu ijuru? Ndanje. Ashobora kuzajyayo adapfuye, ni ukuri, akajyayo ari muzima, kuko nibamufatira ku bagore akamera nka Maritazari, ni ukuri ko Imana azajya mu ijuru adapfuye, azijyanayo nta n'uzamujyana. I don't want peace. I want problems always. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Aya mafaranga nayasize mu gitondo. Kiriya giceri ninjye uri bukijyane. Uyihangane, mbabarira. Oya, ntacyo, ntabwo mbyemera. Iki ni icyanjye. Ninjye ugitora. Yanditse se ko ari wowe uri bugitore. Turakirwanira. Amafaranga mabuja yayampaye. Turakirwanira. Reka nkubwire, amafaranga mabuja yampaye mu gitondo ngo njye kumugurira inuze isabune. Ndangije ndaza ngeze aha ngaha mpura n'undi muhungu nawe yaratuye muri kiriya gipangu gitambika hariya hirya. Turaserera nawe ndagita, none ndebera ndagarutse ngo nje kukureba, narinde kukureba aribwo bufasha narinde kugusaba ngo uze ukinzanire ukimpigire, none ndebera urimo turakirwanira. N'iki? Oya, ntabwo ubyemera. Ni iki kikubwira ko amafaranga ari ayawe? Nuko ari njye nayahataye. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye. Simane bavugiri bari abajama bapfuye iki mane ko nduzi batangiye guserera. Ariko njye numvishe wajya ngo bari gupfa ikintu cy'igiceri, numvishe bakivugaho. None se mwana, none se bamanutse hano barimo baraganira. None se mwana, burara sa amafaranga buriya batoye menshi. Reka tujye kubakiza mani turebe uko bimeze. Abureka tugende turebe. Buriya wasanga Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Mwese muceceke. Mwese umuntu gupfa icyanga. Turi gupfa igiceri. Yesu! Bari wese kuvuga ngo nike kandi igiceri ari icyanjye. Kiri hehe? Dore ngiki. Iki nicyo muri gupfa? Iki ngiki nicyo muri gupfa abantu b'abagabo bangana gutya? Reka mbereke sha. Yesu! Nagitaye noneho mutuze. Ariko kutwijugunya. Nakishukuye. Why are you running? God have mercy upon us. Mwumva muri abagome pe.